gihe leta y'u Rwanda ikomeje gukwirakwiza udukiriro hirya no hino mu Rwanda mu rwego rwo kunganira EDPRS ishinzwe kugabanya ubukene mu Rwanda abakorera mu Gakiriro ka Gisozi bibumbiye muri koperative ADARWA ikaba ikora ibijyanye n'ububaji baratangaza ko bamaze kugira ku ntambwe ishimishije mu iterambere dore ko abenshi bafite aho kuba ndetse n'ibikorwa byabo bikaba bimaze gutanga akazi ku rubyiruko rw'inshi rwo mu mujyi wa Kigali kirahari nabona abo dukwana sigeje nyine twise hamwe hano muri rusange dukoresha abantu benshi cyane koresha abantu barenga igihugu birirwa hano kandi bakore hano kandi nawe urabona giye kwiki cyanje cyara kwibeshaho n'abana banje kandi byo byashimishije cyane kuri iki cyacu ririgaragaza rigaragaza kubera ko ubona ko twaje hano ku Gisozi tumeze nk'abantu basete ibirenge ariko tumaze kuhagerera buri muntu wese yagiye akora agakora akoresheje akiteza imbere ubona ko hagenda hatera imbere abantu bakaza batugana kubera ibikorwa tugenda dukora nyine nabo kandi baza tukabakira neza ntibagire ikibazo kuba mbere y'umwaka w'1994 nta mubaji wagiraga igare ndetse ntibanagire n'ihuriro niho gashayija Auguste umuyobozi wa ADARWA koperative y'ububaji ikorera mu Gakiriro ka Gisozi ashingira yemeza ko abanyamuryango bamaze gutera imbere dore ko anashimira leta yabahaye ikibanza cyo gukoreramo bimwe byamutunguye kuva bagira igitekerezo cyo kwihuza nk'ababaji mu mwaka w'1988 dutangira nta abenshi nta n'ubu barufite inzu yo guturamo dutangira nta wagiraga igare dutangira nta wagiraga na moto imodoka yo ndayihoreye nanjye ntayo nari mfite ariko nubwo byasemwe 94 tumaze gutangira kwegeranya tukegeranya tugashyiramo tugatangira tugakora tukegeranya amategeko tukabisinya 98 leta y'umwe yatubaye hafi cyane ibyo dukeneye tukabibona kugeza ubwo baduhaye ikibanza cyiza hano turi inkunga dushaka tukayibona igihe dukeneye umuyobozi wese tukamubona ku buryo abanyamuryango ubu abafite inzu aharara abafite uburyo abaho ndetse abenshi batunze n'imodoka rero ko twateye imbere ndetse twari ibintu by'ibisharagate twubatse mu Gakinjiro hariya ubu ngubu umuntu dufite n'amatorero nubwo ababaji bakora mu Gakiriro ka Gisozi bishimira iterambere bagezeho mu myaka 21 ishize baravuga ko kandi bahangayikishijwe n'ibiciro by'ibikoresho bigihenze abakiriya bake ndetse n'ibikoresho biva mu bubaji bifite inkomoko y'amahanga bikaba byica isoko ry'abakora umwuga w'ububaji mu Rwanda imbogamizi tugira ngewe mbona ari nko muri rusange kubera ko ni ibintu bigenda bizamuka ku masoko uko tugura ibikoresho ugasanga birahenze cyane cyane nk'ibijyanye n'imbaho noneho natwe abakiriya dukorera ugasanga ibiciro byagiye hejuru mbese ukabona batabyakira neza kubera ko ibiciro biba byazamutse byagiye hejuru ikibazo cya mbere cy'abakiriya bakeya ikindi kibazo cya kabiri ni abantu bacuruza ibyo dukora kandi biva mu mahanga biva hanze nk'amarangi itari yava mu Bushinwa ariya tuma isoko ryacu rigabanuka umwuga w'ububaji ni umwe mu myuga ifite uburambe mu Rwanda ukaba ukenera umuriro w'amashanyarazi kugira ngo hongerwe ubwinshi bw'ibikorwa byabo ariko kandi imikorere yabo yahungabanye cyane nyuma y'ikibazo cy'ibura ry'umuriro kimaze iminsi kigaragara hirya no hino mu mujyi wa Kigali gusa bemeza ko bataherukaga kubura umuriro ikibazo cyagiye kigaragara mu dukiro dutandukanye two mu Rwanda nk'uko gashayija hakomeza bivuga isi sana amapane yagiye abakomeye bigatwara umwanya munini nta muriro dufite byaraduhungabanyije ariko ikintu iyo kibaye ari ikintu kigaragara cyabaye ku bandi nta gukinubira kuko tuba tuzi yuko tuzi ko hano mu Rwanda iyo hari ikibazo gihari abayobozi iteka ryose bagerageza gushaka igisubizo kuri icyo kibazo kivaho icyo gihe byaraduhungabanyije ariko ntabwo byaduhungabanyije mu mutwe kuko tuzi yuko atari ibintu bizakomeza iyo ikibazo gihari hano mu Rwanda gishakirwa igisubizo kandi kikabonerwa
Agakiriro ka Gisozi ni kamwe mu dukiriro tw'umujyi wa Kigali, kakaba kagizwe na koperative zitandukanye harimo na ADARWA ikora ibijyanye n'umugaho w'ububaji. Koperative ADARWA yahaye akazi abanyarwanda bagera ku gihumbi, ikaba inamaze kugira imitungo y'amafaranga asaga miliyari y'amanyarwanda, ndetse n'inzu y'igorofa yuzuye itwaye akayabo ka miliyari 2.5, ikaba inakorerwamo ibikorwa by'ubucuruzi.